N'urugomero rwa Gashaka ubusanzwe rukoreshwa mu kuhirira igihingwa cy'umuceri ruherereye mu mudugudu wa Kanyamashashi akagari ka Rugenda bari mu murenge wa Mukarangi ho mu karere ka Kayonza ahabonetse imibiri ikabonwa na bamwe mu baturage aho bikekwa ko ari yabazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 bamwe muri abaturage bakavuga ko ishobora kuba yarahazanywe n'umuntu utaramenyekana ngenze ku wa mbere twari turi mu mirima twumva abantu barimo barasakuza hano ku kiyaga turaza tuhageze turebye mu mazi dusanga harimo imibiri y'abantu bari bazanye bajugunyamo hakurikiyeho twahamagaye ubuyobozi bw'ibanze buraza bumaze kuza barareba ubwo buromerwa gusa basanze hari amapine y'imodoka imodoka yari yaraye havuye muri iryo joro bakoze iperereza nyine bakeka ko iyo modoka ariyo yabazanye kuko hari n'umuntu iyo modoka yari yayoboje ije inaha kuri iki kiyaga ubwo rero bakavuga ko ariyo yaba yabazanye mu buyobozi rero ukimara kureba baratubwiye ati abantu bashoboye koga nimudufashe turebe ukuntu twabigenza turiyambura tujyamo kuroga imibiri tuyivanamo tuyishyira imusozi nuko birangije icyakurikiyeho gusa nyine ntabwo imibiri yashijemo kuko iracyarimo twakoresheje uko dushoboye ariko mo imbere imibiri yo irimo kuko bagiye bayinyanyagizamo cyane kuko na mukanya hari undi mubiri tubonyemo hariya urumva ko umubiri uracyarimo umuntu wahageze bwa mbere uhageze ukabasha gutanga ubwo bufasha akubufasha natanze bw'ibanze nk'umuturage uhasanzwe imibiri twayivanyemo ariko uburyo twayivanyemo ntituzi uyazanywe nande ni abaturage bahuruje ni abaturage bayibonye barahuruza kubera ko baje bakayibona hariya bamara kuyibona bagera gute barahuruza ubu bahuruje polisi irahagera tubasha kuvanamo iyo mibiri twayikuyemo ejo nimugoroba nibwo abayobozi babashije kuhagera abayobozi bo mu rwego rwo hejuru nibwo babashije kuhagera ariko nk'uko yabivuze ntabwo imibiri twayimazemo kuko imwe muri yo mu kanya nibwo twari tubonye na ga bari bambaye abo bashyizemo imibiri ga tuzibona aho impande y'igisima aya makuru y'uko iyi mibiri ishobora kuba yarazanywe n'umuntu utaramenyekana kandi yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukarange Kabanda na Patrick aho ku murongo wa telefoni yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iyi mibiri yabonywe n'abaturage bari bagiye mu mirima nabo bakihutira kubimenyesha ubuyobozi ubu iperereza rikaba rikomeje hashakishwa aba yihishe inyuma y'iki kibazo ni icyuzi cyangwa se ikiyaga abantu baragikoresha bararindwa abantu bajya kuhamesera basanze abantu bahamesera ni ukuvuga rero ko n'imibiri yaba yarashyizwemo nyuma iyo hagize imibiri iboneka ahantu inzego zitandukanye zibiganiraho ikimurwa ikajya mu biro mu buyobozi hanyuma bagatangira gushakisha ubundi hashakishwa aho waba ari nyirayo ariko ubungubu noneho ni no gushakisha waba yayihashyize ariko inzego zibirimo zibifite mu nshingano imibare abantu bari bagerageje kugereranya ari hagati ya 45 kugeza ubu umubare w'imibiri imaze kuboneka muri uru rugomero ikaba itaremezwa gusa bagereranyije bakaba bavuga ko iri hagati ya 45 na 50 ni mu gihe kandi hagishakishwa ko nta yindi mibiri yaba ikirimo Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu kagari ka Rugenda bari mu murenge wa Mukarange ho mu karere ka Kayonza ni mu kagari ka Bukinanyana mu murenge wa Cyuve w'akarere ka Musanze aho imiryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ituye muri aka gace ivuga ko muri iyi minsi ihangayikishijwe cyane n'abantu bataramenyekana bitwikira ijoro bakaza guteragura amabuye hejuru y'amazu yabo ibintu aba barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bafata nk'ihohoterwa rishingiye ku ngengabitekerezo ya Jenoside barimo gukorerwa mu masaha 3 z'ijoro nibwo twagiye kumva
bakubisibuye hejuru y'inzu numva umwana w'umukobwa hari yaratabaje nahise mbyuka njya nkingura idirishya ryo kuri salo ngira ngo ndebe ikibaye arambwira ati bari kudutera amabuye akibivuga atyo babateye irya kabiri twumvise amabuye ane ariko atatu niyo yazanye ingufu ubyatangiye saa mbiri za nimugoroba birangira saa yine ubwo nari nsohotse nari mfite amasahani nsohotse hanze numva bateye ikibuye hejuru y'inzu yanjye ubwo nyine mpita nirukira mu nzu haciye nk'akanya barongera batera irindi baritera hejuru y'inzu yanjye nanone irya gatatu baritera muri rimwe mu mutima nta mahoro dufite pe ntayo dufite ni ukuryama nta mahoro dufite muri twebwe ntayo urebye nyine ni ugupfobya jenoside kuko ntago ari urugomo rusanzwe kuko ari urugomo rusanzwe bayatera no mu yindi minsi isanzwe ariko kuba bayateye mu gihe turi kwibuka urumva ko bari gupfobya jenoside nyine biri kudutera ihungabana muri twebwe kandi ritari ryiza urumva niba hari ibibazo byakubayeho muri icyo gihe ukabona n'ubundi baracyakurikirana nta cyizere cyo kubaho ubu nawe ubufite baduteye mu mudugudu wa mwidagaduro amabuye bayateye nge sawiya n'umuturanyi wanjye witwa mukamusango sara n'umudugudu utuyemo abacitse ku icumu urumva dufite impungenge dufite n'ikibazo n'ubwoba burimo kuba kandi murabona bari kudutera amabuye hakiri kare saa mbiri n'igice abakiri kare ukibaza ikiri inyuma icyihishe inyuma y'aya mabuye ni igiki kabona rero dufite ubwoba kuko nk'uko mubivuga dufite impungenge dufite ikibazo cy'aya mabuye ari guterwa abacitse ku icumu muri aka kagari kubera uburyo bahangayikijwe n'ibyo bikorwa by'abantu baza guteragura amabuye hejuru y'amazu yabo aba barokotse jenoside yakorewe abatutsi batuye muri aka gace barasaba ko bacungirwa umutekano ndetse n'abakora ibyo bikorwa bakaba bashakishwa bagahanwa by'intangarugero saba leta ko yadufasha bakaducungira umutekano byimbitse turasaba rero ko bakomeza kuduhumuriza bakatuba hafi ariko by'umwihariko bakanadufasha nyirizina kumenya ngo ese uyu muntu ukiturimo ugihembera jenoside ni uwuhe bashyiraho umutekano uhagije pe ku bantu bacitse ku icumu bikaba nk'umwihariko kuko nitwe babonerana dusaba inzego z'ubuyobozi nuko zatuba hafi bakaducungira umutekano kandi tukagira abantu batuba hafi baduhumuriza aho kugira ngo bongere kudusubiza mu byo twabayemo badutera guhahamuka no kugira ubwoba urumva ko iyo tugeze muri iki gihe tuba dufite rya hungabana ry'ibyatubayeho byakubitiraho nuko noneho turi no kongera guhindukira bakadutera amabuye tukumva n'ubundi dusa naho turi gusubira muri rya cuburi n'ubundi twari turimo 94 dusaba inzego z'ubuyobozi ni uko zaducungira umutekano natwe tukabasha kuryama nk'abandi umuyobozi w'akarere ka Musanze muri Janvier yavuze ko iki kibazo bakizi hagati aho ngo ubuyobozi bukaba burimo kugikurikirana no gukaza umutekano n'amarondo muri aka gace ari nako bukomeza gukoresha inteko z'abaturage muri aka gace kugira ngo baganire banashakire hamwe umuti w'iki kibazo batanze amakuru ko bibaye n'ejo ngira ngo mu ijoro hari abandi babiri nabo batanze amakuru ko byababaye kuri izo nshuro zose ubuyobozi bufatanyije n'inzego z'umutekano n'irondo ry'abaturage bahitaga bajyayo bagashakisha abo bantu babasha kugira abo babona kere ku munsi wa mbere nibwo hafashwe umugabo umwe ukekwa utaratabaranye n'abandi ariko nta twavuga wari wafatwa tuvuga kuko tuti uyu niwe uri kubikora niho twateguye gukorera inteko y'abaturage muri ako kagari kose ikabera aho ngaho muri icyo gice kugira ngo twongere tuganirize abaturage kwirinda ariko cyane cyane no kuba maso no gufatanya gutahura ababa bari kubigiramo uruhare aba barokotse jenoside yakorewe abatutsi batuye muri aka kagari ka Bukinanyana mu murenge wa Cyuve w'akarere ka Musanze baranavuga ko ikibazo cy'ingengabitekerezo ya jenoside gikunze kugaragara muri aka gace bagasaba ko inzego zibishinzwe zahagurukira iki kibazo kuko ngo kibabangamira cyane ingengabitekerezo muri aka kagari barayifite baradutoteza cyane cyane ayo mabi yose bakunda kuyakora mu gihe cy'icyunamo Gaston Nirembere BTN TV
gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi mu karere ka Gatsibo kuri uyu munsi yabereye ku rwibutso rwa Kiziguro, aho yari yitabiriwe n'abahatuye, abayobozi mu nzego zose ndetse n'abashyitsi baturutse mu bice bitandukanye. Habayeho kunamira ndetse no guha icyubahiro imibiri iruhukiye muri uru rwibutso, ndetse hanashyingurwa mu cyubahiro imibiri igera kuri 6. Kananura Yohani wari uhagarariye imiryango y'iyi mibiri yashyinguye mu cyubahiro asobanura uko byagenze kugira ngo iyi mibiri ibashe kuboneka. Twanezerewe mbere na mbere kuba twarababonye, kuko yari imibiri imaze igihe itaraboneka igishakishwa. Ariko hagati aho ngaho imibiri ibiri, imwe muri yo ni imibiri yari yarabonetse irashyingurwa, ariko iyo yabaye mu buryo kwimura. Ariko indi ne yo ni imibiri yagiye iboneka mu buryo butandukanye ahantu hatandukanye, ariko usanga ari ku musozi hahandi abantu bari batuye bakagwa aho ngaho bakicirwaho. Ariko ku buryo tutamenya amakuru y'aho baguye, buhoro buhoro tugenda tugira amakuru, tubona amakuru n'abantu bagenda babohoka batubwira ko ahantu hanaha hashobora kuba hari imibiri. Ibimenyetso rero byagiye bigaragara byadufashije ni abantu batanze amakuru, cyane cyane nk'imibiri yo mu murenge wa Rugarama. Hari imibiri yabonetse ko ari ine, yari imibiri iri muri famiye imwe. Ni famiye imwe yaje kuboneka, iboneka ku musozi umwe aho bari batuye, n'ubundi iboneka ku buryo bw'amakuru yatanzwe. Undi mubiri wundi ni umubiri nawo wabonetse mu buryo abantu bari barimo guhinga bisanzwe, ariko biza gutangirwa amakuru dukurikiranye dusanga kuko ni umubiri wacu wazize Jenoside. Uwihanganye Didier Emmanuel wacikiye ku icumu mu kagari ka Gakoni, mu buhamya yatanze avuga ko nubwo bitari byoroshye ariko ngo birakwiye ko dukomeza kwibuka abacu. Ikintu kibabaje kandi gikomerekeje cyo mu mateka y'urugendo rwanjye, uwo munsi nerekeje mu kabande aho bitaganya kariba, nahasanze abakecuru babiri bari bahahungiye n'abantu umwe, nabasanganye uwitwa Bwagyoni, yari interahamwe ikomeye we yaranasaze, ariko babiciye mu maso yanjye ndaho mu gihuru. Abo bakecuru babiri nari mbazi, twari duturanye, noneho ukabura icyo uvuga, ukabura icyo ukora. Niyo mpamvu ibintu byabaye muri Jenoside kubyibuka gutya birakwiye, kubivuga birakwiye, kwicara uko tungana uko kubera ibyo bintu birakwiye, kuko byari ibintu by'indengakamere. Ndetse ngo hamwe na Leta y'Ubumwe akomeza avuga ko nibyo batarabasha kugeraho, hari icyizere ko bazabigezwaho. Ubu tuvugana nubwo abacu bashize, nubwo igihugu cy'u Rwanda cyasenyutse, ariko dufite icyizere cyo gukomera, cyo gukomeza tujya mbere, nibyo tutarageraho tuzabigeraho. Ambasaderi Sorine Nyirahabimana, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutabera, wari umushyitsi mukuru, yongeye kugaruka ku kamaro ko kwibuka. Nk'uko nabivuze mu kanya, ni umwanya icya mbere wo kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ikindi ni ukwihanganisha no gufata mu mugongo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Tubona kandi umwanya wo kuganira ku mateka yatumye u Rwanda rugera kuri Jenoside, kugira ngo abatayazi ndetse n'abato urubyiruko rumenye iyo nzira mbi yagejeje kuri Jenoside, bamenye icyo umuntu yirinda n'ububi bwacyo n'uburemere bwacyo. Ikindi dufata umwanya wo kureba aho tugeze, tukareba aho tugana, kugira ngo dufate ingamba zikomeye zo kugira ngo twihutishe iterambere twifuza, tugere ku byiza igihugu n'abanyarwanda bakeneye. Kandi ni nabyo tuzi neza ko abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi batwifurizaga, nibwo buryo bwiza rero tubona bwo kugira ngo tubahe icyubahiro ndetse umurage wabo tuwuteze imbere. Niyo mpamvu tubwira abanyarwanda bose tuti twibuke twiyubaka. Urwibutso rwa Kiziguro ruherereye mu karere ka Gatsibo ruruhukiyemo imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi isaga 2020. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo.